Twara abasinzi, twara ibisambo. Mana yanjye, ibisa nta kundi mami, nta kundi, nanjye reka ngende. Nese mwebwe muturutse kandi? Utemeze bite? Ntabwo ndi mu kazi, nimwe muri za marine rwose. Twagiye mu Oya. Kamenge. Oya mana, we va kuri ino moto wanjye, cera we, ino moto ni iya so. Nangahe? Nuko wicara kuri ino moto mwishyure mbere noneho. Umumotari urishyuza ahantu mbere utari wagera naho ugiye. Ye, ntwaye ibisambo mu kanya banga kunyishyura, maze Tugende aho mwishyure tugiye mbere. mutera. Oya, ntabwo nareba. Ese urabona turi ingegera? Uvuye kuri iyo moto. Mwishyure, mwishyure. Muvuye kuri iyo moto. Mwishyura abyemere. Muvuye kuri iyo moto. Twagiye. Ufata undi motari turi bara. Tugende. Umumotari. Muvuye kuri iyo Nta moto. mafaranga ushaka. Urugero umumotari aradufatiye. Katwirukanke. Nta mafaranga yanyu nshaka, nta mafaranga yanyu nshaka. Moto moto turakuta. Ndabakubita. Cyangwa badufate. Nzana inkoni. Muribye ahubwo se, kanze mbafatire ububi, kanze mbafatire uwo mwibye. Tugende. Nimunkora nk'izirangegera ntwaye mu kanya. Twagiye. Twagiye moto. Utankata mwana. Azirwanya umutari. Twagiye. Twaragowe pe, mwana nyagasani. Mu Kamenge. Aho ngaho. Se noneho. Niba muri abasazi. Nawe. Aho tuzaba tukwishyura. Mbese katugurisha imboro turaje. Turaje, sibyo? Mwebwe ntabwo mwananira. Aze motari. Mwebwe ntabwo mwananira. Dutwara niba kuribwa n'imbwa z'ahambere. Tuzagomba bigere ryawe. Dore iki cyo wagira ngo cyarasaze. Niwe n'ingeso, niwe nyiri imipango. Hagarara, hagarara. Aha ngaha mwari muje? Tugiye hariya hepfo. Ariko ndabanyarukije, ubundi njye mba ncaho. Twara neza. Ubundi njye ndi motari. Nuko wari ugonze feruje ho. Kuva rwa kapakara. rutabura. Feruje se wayigonga? Moto none se nangahe twishyura? Si 4000 twavuganye z'ikinywa? Ah, nye mu nkono yawe. Harya twazanye witwa ndera, harya witwa nde? Jewe. Uriya twazanye. Gikwera. Wibagiwe n'umuntu mwari muri kumwe nasanze muri gusangira. Iri zuba umuyaga wari uri kuntwara, ubu nakwibuka umuntu hariya witwa Ibaze mwebwe mwari muri inyita gete. Jete. Jete, iki gipfusha kiriruka kirakavuna. Akafuka n'umuro ariko rero buriya. Uzige Ariko maze imyaka 3 ntwara. gatwara imbavu mu menyo. Katwara ikibyindi mu Ufite mazuru perimi? wa mbwa. Ufite perime? Mfite umutima mubi. Ufite perime nyine? Urambaza perime uri umupolisi? Vuga bibanguka mani twigene, nta mwanya Munyishyure dutanga. mani, ni nari bibi nanjye ngomeza akazi. Tukwishyura iki? Shake verisoma y'abana. Nange Aho kuwagukubita bikagira inzira aho Oya. kugira. Mureka naze mwishyura, naze mwishyura, ngwino nkwishyura. Ndetse wanyishyuye. Genda uwakwishyura. We mwishyura. Hitamo ukwishyura muri twe, genda kwishyura. Nzi ko nari kumaruka ipfira. Genda uguhe amafaranga yawe. Ndetse mwamaye amafaranga Twigende aragipfira se. kumara iki? Genda guha Amafaranga amafaranga. ari mu gikapu, papa mwishyura. Genda muha amafaranga ye. Abamenyesha. Genda guha amafaranga, genda guha muha amafaranga mani. Ese ko ataza Genda guha kumwishyura? amafaranga cyangwa amafaranga Yo ushaka. nyine mwishyure. Ndetse muri Genda guha amafaranga cyangwa nta mafaranga ushaka. Ngandebera. Ndetse mu mutanyi. Wamwishyura mani, muha amafaranga, muka muha amafaranga we. Ishyura motari waje icucu, ishyura motari, ishyura motari, ishyura motari. Tajya perima bakwishyura. Bwera bwere. Motari twaragowe, mana yanjye. Mana yanjye. Ngandebera abantu mwari na kasike. Sha mujyane mani, ngira ibintu. Cyane ngira ibintu sha, Imana izama n'ibindi. Yamaye moto se izanyuma indi kasike. Gutwara ingegera nabyo, mana yanjye. Ibintu by'imitsi ni ibibazo. Tugire sansi yahenze, tugire abagenzi batubereye ingegera batunaniye burundu. Ngandebera abantu mwariye kasike. Mana nyagasani. Ngandebera. Tutegera he? Hasi nk'umumotari se. Aho tutegere se ntabwo turahagera. Si wowe wahagurutse se nguyu mumotari? Ngandebera. Mota wiriwe. Mwiriwe. Ariko si wowe uri mu biki? Ubundi ubwo urajya kuri moto? Umusore ajya kuri moto? Wakotse urabona uri bubone moto. Yesu, byagenze bite? Kigira gute? Muze. Urarwaye, tugiye kwa muganga. Si urabona uri bubone mwiriwe. Musore. Imana ishimwe. Yego. Yakira. Iki ni iki? Agiye kwa muganga. Njye nta kasike mfite mami, nanjye maze gutwara ibisambo bintwariye kasike. Ubu sinzi ukuntu njyewe nanjye ngiye gutaha, ubu ngiye kwerekera mu rugo. Ariko se ni kuki wowe urabona urakomeza kwigira gutyo ukaza kubona moto? Amafaranga y'abandi. None se bigenza gute mota? Njye ntwaye abantu babiri. Ii. Arambwira ati motari dutware inzira nizo mu bitaka nta bapolisi baba bahari. Ii. Ko nanjye izo nzira nzizi ndavugane nta kibazo. Ndavugane nta Yego, kibazo. Ii. Nari mbavanye hariya mu Kamenge gutya hepfo y'amarimbi. Mbazanye hariya hepfo yo mu Busanza mo hepfo. Ye. Simabagejeje mbona bavuyeho barirukansa barakumva. N'amabandi B'abasore babiri kimwe cy'ibigofero n'ibirinete cyambaye amarinete. Kuba bataguteraguye ibyuma urakoze dore amabandi. Ndabirukankanye ndavuga nti wasanga Ntabwo hari n'aba wamaze utabirutseho. Iyo ubirukaho buriya bari kugushyikiriza abandi bakagutanyagura. Hari umushuti wanjye Ntabwo si uyu babikoze. wari mu biki ubu ngubu. Uyu musaza rero, Ahe. uyu musaza azi. Ubundi wowe urabona Ese muba mwamwinitse mu kidomoro? Mureka abe yicaye aho ngaho. Ajya muba mwamwinitse mu so kidomoro. wakwitonze ubu urajya kuri moto gute? Ntabwo na ubu se urabona uwo muntu wamutwara. Nubwo Urumva ibibazo ahuye nabyo none nawe urangije. Nose ikibazo bantware kasike. Nyicaza Wowe kuri urabwira imwe. urabona yumva. Nose wanyicaza. Inde? Wow. Ikibazo rero. Uko bigenze rero mami, ubwo njyewe rero ni Ahubwo Imana yakurengeye utaba. Ariko se uyu mugabo we yewe moto igendere. Ese wiwe wa mugani. Ese ubu nuko ahora ameze? Igendere moto. Eh, Niyigendere Abantu babana kandi ntabwo ndi abantu bugutegeke. babana n'abantu bamwe Ubundi urabona hehe mwaragowe. Ese Ariko se uze urimo uranyanduza pe. urabona hehe asubira mu rugo. Uze urimo uranyanduza Ujye rwose. tugende dusubire mu rugo. Musubize mu rugo ntabwo uwo nguwo namutwara. None se unjyanye he? Subira mu rugo. Wese wari ugiye muze? Bayo dusubire. Wari ugiye he? Igendere moto. Umuntu umeze gutyo urumva yatega moto. Igendere. Aha ngaha. Dutwara abasinzi, dutwara ibisambo. Mana yanjye. Igendere moto. Ibisa. Nta kundi mami, nta kundi nanjye reka ngende. Nese mwebwe muturutse kandi? Utemeze bite? Ntabwo ndi mu kazi. Nimwe muri za marine rwose. Twagiye mu Oya, Kamenge. oya. Mana njye, we pa kuri no moto wanjye kera, we no moto ni iyaso. Nangahe? Nuko wicara kuri no moto. Nangahe? Mwishyure mbere noneho. Ati motari urishyuza hano mbere utari wagera naho ugiye. Njye ntwaye ibisambo mu kanya banga kunyishyura. Maze Tugende mwishyure aho mbere. tugiye motari Oya, turakwishyura. ntabwo narenga. Ese urabona turi ingegera? Uvuye kuri iyo moto. Mwishyure, mwishyure. Uvuye kuri iyo moto. Mwishyura nabye abyemeye. Uvuye kuri iyo moto. Twagiye. Mufate undi motari dore bara. Tugende. Mana nyagasani. Umumotari. Uvuye kuri iyo Nta moto mafaranga watanga. ushaka. Ubyo uyu mumotari aradufatisha. Katwirukanke Nta mafaranga yanyu nshaka. Nta mafaranga yanyu nshaka. Ndabakubita. Ndabakubita. Kugira ngo badufate. Nzana inkoni. Muribye. Ahubwo se kanze mbafatire ububi, kanze mbafatire uwo mwibye. Nimunkora nk'izirangegera ntwaye mu kanya. Utankata mwana. Twaragowe pe mwana nyagasani. Mu Kamenge. Motari yarushe. Aho ngaho. Se noneho Niba muri abasazi. Aho tuzaba tukwishyura. Umva seka tugurishe imboro turaje. Turaje sibyo? Mwebwe ntabwo mwananira. Ase motari. Mwebwe ntabwo mwananira. Dutwara niba kuribwa n'imbwa gahambira. Nanyumvira kweri kwa. Tuzagoga bigere ryawe. Dore iki cyo wagira ngo cyarasaze. Niwe nyiri imipango.